Kuwa gatatu ukwezi kwa cumi itarike ebyiri 2024 uyu ni umunsi wa 276 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi iki nicyo gihe cyawe cyo kwemerwa ugiye kwinjizwa ahakomeye utigeze urota no gushimwa n'abakomeye amen igitabo cya Esteri ibice ni 2:16 kugeza kuri 17 Nuko mu kwezi kwa cumi ariko kwitwa Tebeti mu mwaka wa 7 ku ngoma y'umwami Ahasuwerusi Esteri ashirwa umwami muri kambere umwami abonye Esteri aramushima amurutisha abagore bose aramukundwa kaza amurutisha abakobwa bose bituma umwambika ikamba amegura umwami kazi mu kimbo cya Vashti Esteri umwana w'impfubyi Esteri warezwe mu buryo butangaje Esteri wari impunzi cyangwa se wari umunyagano bari munsi y'impunzi kuko abanyagano n'abantu batari bafite agaciro ariko umunsi umwe yahawe agaciro gakomeye aremerwa yinjizwa ikambere ibwami ayambikwa ikamba ry'umugabekazi Esteri arakomera nawe ni ku Imana ikubwiye ngo iki nicyo gihe cyawe cyo kwemerwa ubwiye kwinjizwa hakomeye utigeze urota no gushimwa n'abakomeye Esteri ndigeza rota ko azaba umugore w'umwami wari utegetse hafi isi yose ariko byaje gushoboka Imana itarobanura ku butoni yabikoreye Esteri nawe witegure kwigiye kubikorana ubuzima bwawe Mana ndagushima ko iki nijo cyagiye wavuze uyu suzuguritse wibona ko adashoboye ugiye kumukomeza kumukorera ibikomeye agiye kwinjitwa hakomeye tigeza rota no kumenya agiye gushimwa n'abakomeye mu izina ryawe amen